urakoze nibyo turangije inteko rusange cyangwa assemblée générale y'umuryango wa Rayon Sport ni inama iteganywa n'amategeko no kuvuga buri mwaka ubuyobozi mutumiza inama ihuriwemo n'abamambure cyangwa abanyamuryango b'umuryango ubwo ni ukuvuga igizwe n'abaperezida b'amafan club agize Rayon Sport hakiyongeraho abari muri komite nyobozi ngenzuzi na nyemuramaka icyo gihe rero iyo nama hari ibintu byigwa yiga ibintu byinshi ariko amategeko avuga ko itagomba kuburamo ari ishusho y'umutungo ari komite ari raporo y'ubunyamabanga bukuru raporo ya nkemurampaka raporo ya komite ya audite ndetse hakagira n'ibindi byemezo bifatwa n'abanyamuryango na assemblée générale ibyo rero nibyo ibyo biba buri mwaka iyo nama igomba kuba kugira ngo ubuyobozi bugaragarize abanyamuryango ibyo bakoze bugirwe inama ndetse hafatwe n'ibyemezo ndetse hanafatwe n'ingamba z'umwaka ukurikiraho ubundi inama twagombaga ko tuyikora uko sezo y'imikino irangiye ko niyo dukorera budget niyo dukorera projection z'ibyo tuzakora uyu mwaka rero ntabwo yabereye igihe kubera ko bibaye nyuma y'amezi nk'atatu kubera impamvu zitaduturutseho murabizi turangira sezo ishize hari byinshi byari gukorwa kuko twari gusohoka harimo akazi kihutirwa kugura abakinnyi gukina super cup ndetse no gusohoka ibyo rero tubura umwanya wo kuyikora mu kwa karindwi ariko akazi gacogoye kihutirwaga tubimenyesha abanyamuryango barabitwemerera turayitumiza niyo twakoze uyu munsi ibyakozwe rero nk'uko nayivuze mu ncamake ni ishusho y'umutungo ni ukuvuga ubuyobozi twerekana amafaranga yinjiye amafaranga yasohotse n'ibyo yakoze tukerekana aho ayo mafaranga yaturutse yavuye aha aturuka mu kubibuga aturuka mu banyamuryango fan club aturuka mu bafatanyabikorwa aturuka mu bakunda Rayon Sport aturukwa ku bibuga n'ahandi nuko yagiye akoreshwa tukabisobanura tugasobanura abanyamuryango ndetse na komisiyo y'inkemurampaka ikavuga ibibazo itanga raporo ibyo yagiye ikemura y'ubugenzuzi nayo ikatanga raporo ikatugira inama aho tugomba gukosora ibigomba kujya imbere ndetse harimo no kwemeza fan club nshya zagiye zivuka zujuje ibyangombwa ibyo ni mu rwego rwa abanyamuryango assemblée générale nabo hari izo bemeje zigera muri eshanu cyangwa esheshatu hanyuma tuganira n'ibindi buzima bwa Rayon Sport dukorana projection ndetse n'ubu mwaka w'imikino twawutangiye ariko hari ibigikorwa turabyerekana imaze gukorwa ndetse n'ibisigaye gukorwa harimo ibya administration kuyobora umuryango hari ibyerekeranye n'ama equipe dufite ama equipe ane amakipe y'abagabo mu cyiciro cya mbere y'abagore mu cyiciro cya mbere n'ingimbi za yombi izo zose zirimo zirakina amarushanwa ibyo nabyo tukabisobanura ndetse no kongera kubaka no kwitegura imikino isigaye ndetse na phase ruturu isigaye kuko intego ni ya Rayon Sport ni uguharanira gutsinda no kubaka umuryango ukomeye ufite igihe kirambye no kubaka ama equipe harimo ingimbi tukazamuka no gutekereza kure twubaka uwo muryango ibyo rero twagiye tubiganiraho dutanga ibitekerezo tubiganiraho bimwe tubifatira imyanzuro ndumva muri make ari ibyo nabasobanurira ku byerekeye inama inteko rusange y'umuryango wa Rayon Sport tushoje muri aka kanya perezida niwe urasoza manda ku gihe cyanyu abashyize watangaje ko udashobora kuzakomeza uko yacyashikamye uzakomeza kuyobora Rayon Sport ubu igihangayikishije ni ugukora kuko manda twahawe na komite ni imyaka ine muribuka ko imyaka ibiri yabaye
nk'impfabusa kuri natwe n'igihugu n'isi kwera ikibazo cya COVID ari nacyo twa 19 COVID-19 twatowemo. Ubu rero igikomeye ni imyaka ibiri turimo dukora ngo nibura turebe ko resport araho twayigeza. Umwaka umurarangiye hasigaye amezi 11 cyangwa 10 nayo ni menshi mu gukorera resport. Ubu rero ikimpangayikishije ni ukubanza gukorera ayo mezi kuyabyaza umusaruro. Noneho icyo gihe abantu bazicara barebe kuko hari mishobora no kuba ntarashimishije abanyamuryango yende ibyo nakoze bumva haza undi, icyo ni kimwe. Ishobora kumva naniwe nkaba tukaba twashaka undi, ishobora no kugira izindi mpamvu z'ubuzima bw'umuntu. Ubu rero icyo nzaba nkoze, nzaba ndangije manda, ibindi bizarebwa icyo gihe. President Bila ya Rayon Sports mwebwe uko mubibona isezo washize ni bila ihangaze gute epi mu byo mwize mwize ku ishusho y'umutungo akenshi tuzi ko ya makipe asotse akavamo nka kuya mavemo usanga hari igihe ngo biteza cyangwa se rukuna makipe ahungabana mu rwa mikoro sasa a epi mwabuje kuri projection Rayon Sports mwifuza bitwara ibikombe Rayon Sports iri consistent Rayon Sports igihe kirekire ni izihe ngamba mwafashe kugira ngo mbone Rayon Sports itwara ibikombe Rayon Sports ikomeza kuba ekipe yubaka amateka ku ruhando mpuzamahanga? Mfasha umbwire kimwe kimwe avuze byinshi ku buryo ntaza kumenya icya mbere ngende kuri bilan. Urakoze. Bilan ya sezi ishize ntabwo yabaye nziza uko twabyifuzaga, ariko nanone ntiyabaye mbi kuko Rayon Sports iba yifuza ibikombe gutsinda. Imbaraga zose ubona abantu bashyiramo, amateka yayo, tuba twifuza gutwara igikombe icyo ari cyo cyose gikinirwa mu Rwanda. Ariko umwaka ushize twatwaye igikombe cy'amahoro, ibyo ni byiza, nibyo gushimirwa. Dutwara cya shampiyona, reka mvuge ko cyaduciye imyanya y'intoki ko muribukaho jurune ya nyuma aho ikipe eshatu za mbere twari turimo hari yateretse igikombe, bivuga ko hari posibilite yo kugitwara kuko iza ya mbere n'iya kabiri zaturushije amanota abiri. Ibyo rero byari kuba bizi yo tugitwara, ariko ntitwagitwaye. Ariko nanone si bibi kugera kuri urwo rwego unahere aho twari tuvuye muri ya myaka nari mvuze. Ntabwo ari bibi cyane, cyangombwa ni ukuba kujya imbere. Makobwa rero muzi ko ikipe y'abakobwa twari dushyizeho mu cyiciro cya kabiri yatwaye igikombe cya shampiyona, ndetse icy'amahoro ikina n'ikipe ya mbere muri divizio ya mbere AS de Kigali idutsinda kuri penaliti. Urumva nacyo cyaduciye imyanya y'intoki, bivuga ko bira ntiyagenze ko twayifuzaga 100%, ariko 80% turashima ibyakozwe ku makipe yombi. Aho ni ku makipe yombi, ariko no mu kubaka umuryango wa administration, ubumwe bw'abareyo, gukomeza gukora nabyo biragenda bitera imbere bijya imbere. Umuryango ugenda wunguka, wunguka abafatanyabikorwa, ugenda ushyira administration ihamye, ugarura credibility, icyizere muri monde ya football no mayikunda, abantu baza kubibuga. Icyo ni ikintu cyiza kuko kigenda kinazamuka n'uyu mwaka kuko utangiye urabona ko bizarushaho. Iyo ni bira nakubwira y'umwaka ushize, ku bwanjye irashimisha nubwo atari 100%, ariko uyu mwaka turongera turusheho. Hanyuma nabazaga kuri ishusho y'umutungo Rayon Sports ibyo mwijije uburyo bihagaze muri rusange, hanyuma nasoreza kuri projection Rayon Sports mwifuza Rayon Sports mubona. Reka mbanze icya mbere, ishusho y'umutungo ugereranyije n'imyaka ibiri cyangwa naho twasanze Rayon Sports. Mva muri Rayon Sports ni ekipe itungwa na ba nyirayo, igatungwa
n'amafaranga ava ku bibuga igatunga n'abafatanyabikorwa. Murabyibuka twasanze ifite amadeni ya miliyoni 837. Noneho imyaka ibiri ari COVID nta shampiyona nta mfatanyabikorwa ntaki ati byari byoroshye. Ariko ubu imyaka ibiri yakozwe twagerageje kushaka abafatanyabikorwa tugerageza tugira imana COVID 19 irarangira abantu baza kubibuga. So fan club zigenda zitanga umusaruro abakunzi ba Rayon Sports ubumwe buraza tugenda dutanga bikora mu mutungo wabo bigenda biza birumvikana ntituragiraho tuvuga ngo amafaranga twifuje gukoresha yose arabonetse cyane cyane ko tuba twanayishyuyemo ibibazo twagiye duhura nabyo ariko ibyo ntibikanganye cyane cyangombye cyangwa no gukora ushobora kwimukana amadeni mu mwaka kugenda yishyura n'amakipe y'Iburayi tuza komeye za Man City za ntabwo zivuga ko zifite imitungo ku buryo udafite ikibazo igikomeye ni ukurwana no gushaka no kubaka mu buryo bw'umutungo gashaka abo bantu amafaranga rero twabonye icyo duharanira nuko akoreshwa neza uruhare rw'aba fan club contribution zabo itegeko ribategeka ndumva zarabaye miliyoni hafi 52 ubwo simvuza yandi batanga ya prime kuba bafasha komite gukemura ibibazo cyihuse icyo ni ikigaragaza ko ni uruhare rukomeye cyane ku buryo n'ubu ngira ngo mwajyaga mubyumva ibibazo byajyaga biba cyane ariko nk'ubu prime turazitanga saleri turazitanga nta kibazo turagira rokare turazikora so ibyo byose dukora n'andi maproje turimo turakora amaproje turashaka gufatanya ibikorwa kugira ngo nagende abura tugende tuyabona dukomeze twihaze muri buryo bw'ubukungu ekipe ikomeze tuyubake kuko kubaka ekipe cyane cyane nka Rayon Sports ibirwanira gutsinda ugomba gushaka amafaranga cyane cyane ko bagikomojeho twagiye twarasohotse tujya hanze na matike tujya muri Benghazi muri Libya cyo n'ubundi bushobozi bwasabwaga tutari kwiteguye kwa kanya ariko bagizemo uruhare nandi tugenda twishyura birahungabanya ariko kugeza ubu Rayon Sports ifite umurongo wo gukomeza kwibaka niba nibuka ibyo twagaragaje dusigaranye agera muri 200 twifuza ko iyi season tuzishyuramo 25%. Ikipe yatakaje umutoza ari umutoza w'agateganyo umutoza muzamugumana ari umutoza mukuru abakinnyi rwo kwiyubaka ibyo bigize dore ko mwifuzamo no kugira amaraso mashya ngo mwifuze gutuma nibyo umutoza twari twatangiranye principale yaragiye hari umutoza wari wungirije niwe ufite ekipe turakitegura si ugupfa guhubuka gushaka umutoza no kwitonda niwe rero coach assistant niwe uri mukora inshingano turimo turakina imikino ya shampiyona burya shampiyona ni amanota 3 niba ushaka kugeza ubu ndumva amaze gutsinda imikino ibiri yaranganije umwe atsinda umwe nta wayatsinzwe yurebye nta nibyo twarayatakaje ariko football niko bigenda kugeza baracyakora akazi ke natwe twitonze ngo turebe ese twashaka umutoza principal akakanya cyangwa se twamushaka ko phase retour igiye kuza nibyo tukireba ariko dufite abenshi basaba amadosiye arahari ariko kugeza ubu turacyaha icyizere na responsabilité umutoza wungirije kugira ngo akomeze izi nshingano turebe igihe bizabera ngombwa ko tuzana undi abakinnyi muzi ko ekipe ya Rayon Sports uko dufite mu kibuga uko ihagaze ubu turabakane muri champion nako muri iki imikino tumaze gukina
ariko haraho tubona dushobora kongera amaraso ibyo rero turimo turabitekereza turimo turabikoraho ahangombwa turumva tuzongeramo amaraso mashya gutangirana na phase 2 Youssef nibyo na mugadam yobaka ikipe ntabwo gendera kuri sentiment ubushaka umusaruro contra ibivuga ibyo ugomba gutanga nibyo uhabwa obligation na rero hari twariteye raporo z'abatoza n'ubuyobozi dusanga abantu bombi nta musaruro batanga tuganira nabo ndetse tubandikira dushingiye kuri contrat inzandiko zisaba ko twatandukana nkuko contrat ibivuga ariko harimo ukwezi kumwe byo kujyanwa nawe abitekerezeho ubu rero ukwezi kuracyarimo ntikurarangira nikurangira tsongera tuvugane turebe icyakorwa ibyo uko kwezi ku mpande zombi nizo gutekereza kuko ari umukinnyi yitekerezaho ashobora no kuko abagikora akazi ke ashobora no kugaragaza imbaraga agakosora ibitaragendaga cyangwa se n'ubuyobozi bukareba niyo mpamvu uko kwezi guhari ubwo tuzafata icyemezo dushingiye no kwezi ibiganiro n'imikorere n'amategeko n'iki